Akenshi buri musore hari ibintu aba yifuza ku mukobwa yifuza gukundana nawe ndetse yewe akazamugira n'umugore. Muri iki kiganiro rero tugiye kubagezaho ibyo bintu bigera kuri bitanu abasore baba bashaka ku bakobwa bakundana nabo ariko ntibabashe kubivuga. Jyewe ndi Muhire, ikiganiro cyo ni Ruganze, mbahaye ikaze. Kuri wowe nk'umukobwa rero ntabwo ukwiriye gutuma umusore ajya mu rukundo gusa, ukwiriye gutuma ajya mu rukundo nawe. Ahangaha niho ruzingiye rero, kuko uzamenya iby'ingenzi bizatuma agukunda koko. Rero ni ngombwa ko mu gihe ushaka kwigarurira umusore umuha umwanya wawe wose, ariko rero nanone ukamenya uburyo urukundo rwawe ruzinjira mu misokoro ye akakwiyumvamo cyane ku rwego rudasanzwe. Biragusaba kumenya ibyo bintu ubundi ukamwumva. Ikintu cya mbere wakora, mwakira uko ari. Uwo musore ashaka urukundo ndetse no kwakirwa, byose ni ingenzi cyane kuri we ndetse no kuri wowe muri rusange. Uyu mukunzi wawe mwiyumvemo ndetse umuhe urukundo akeneye nk'umukunzi wawe. Burya buri musore yishimira gukundwa ndetse agafatwa uko ari. Ikintu cya kabiri cy'ingenzi, ubaha ibikorwa bye kandi ubimushimire. Uretse umugabo cyangwa se umusore, buri wese yishimira ko abantu bamushimira ko yakoze neza. Uyu mukunzi wawe rero nawe anezezwa n'uko wamwitayeho ugashimira ibyo yakoze. Umusore agukunda cyane akaguha umutima we wose ndetse agakora iyo bwabaga akaguha impano pe, ariko uko abikoze ntumwereke ko yakoze, bigatuma arekeraho kukwitaho cyangwa se kugira ibyo agukorera. Rero nk'umukunzi we urasabwa kumuha byose yifuza. Ikintu cya gatatu cy'ingenzi kigikira ibikorwa bye ndetse n'ibyo akunda. Niba hari umusore ubona akwereka urukundo mukaba mukundana, n'umwanya wawe wo kumenya uko umushyigikira. Ugiye watangiye kumwumva neza ibyo akunda, uzaba wanatangiye kumukunda, nawe azakwegurira umutima we wose. Ikintu cya kane cy'ingenzi, mwereke ko ari we wihebeye. Umukunzi wawe akeneye kumenya neza ko ari we wiyeguriye, ako nta n'undi musore wamugutwara. Ibi ngibi ni bimwe mu by'abasore bakunda ndetse bakanabyishimira cyane. Ikintu cya gatanu ari nacyo cya nyuma tugiye kureba, mukorere ibikorwa by'urukundo. Uyu musore wawe akeneye ko umwereka urukundo rwiza, umwiteho cyane, umuhe impano, umube hafi ndetse n'ibindi bitandukanye. Ushobora kumenya ko arwaye ukamuha impano, yaba yagize isabukuru y'amavuko ukamuha impano, waba wagiye ku muhanda ukamuha impano, ukamusura mukaganira mugatembera mukishimana ndetse ukamuha umwanya wawe mu mutima wawe wose uko ushoboye. Ibingibi bizatuma nawe akwigarurira ndetse akwegurira umutima we wose. Jyewe ndi Muhire, ikiganiro cyo ni Ruganze. Nimba wagikunze kura like, kura subscribe nimba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi ndetse udufashe no gusangiza abandi kugira ngo dukomeze kwaguka ndetse nabo bunguke byinshi tubagezaho. Naho utaha, ciao ciao.